Amakuru aturuka mu karere ka Rubavu muri iki gitondo cyo kuwa gatatu tariki ya 7 ukwezi kwa 9 2022 aravuga ko hari umusore w'imyaka 18 umaze kwicwa arashwe n'abapolisi mu mudugudu w'Igisubizo mu kagari ka Kivumu, umurenge wa Gisenyi, mu karere ka Rubavu. Niho polisi y'igihugu ikorera muri aka karere ngo yarasiye uwo musore bivugwa ko yari afite icyuma ndetse agashaka no kucyifashisha arwanya abapolisi, nabo bagahitamo kumurasa bitabara. Uwo musore witwaga Ishimwe Prince ngo akaba yarasiwe mu gipangu cy'uwitwa Twizerimana Juvenal, bivugwa ko yaraje kwibamo, abaturage bagatabaza inzego z'umutekano. Polisi yahagera, uwo musore Prince agahita yurira igipangu, bamusabye kumanuka ku neza arabyanga, birangira bamurasha ahita ahasiga ubuzima. Ikinyamakuru Ijambo gifite umunyamakuru mu karere ka Rubavu aho ibi byabereye cyanditse ko hari abaturage bashimishijwe n'iki gikorwa, kuko ngo abajura bakomeje kubajujubya. Kuba rero polisi yivuganyeho bikekwa ko nawe ari umujura, ngo bakaba babishimye. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Uburengerazuba, CIP Rukundo Mucyo, ubwo yaganiraga n'umunyamakuru w'Ijambo, yemeje aya makuru, ashimangira ko umupolisi yarashe akica igisambo cyari kinafite icyuma ubwo yagisabaga guhagarara kikabyanga. Aho byabereye ni mu murenge wa Gisenyi, akagari ka Kivumu, umudugudu w'Igisubizo, mu gihe cya saa 7:15. Patrol yacu y'imodoka yumvise umuntu utaka, igenda igiye kureba ibyo ari byo. Ari uwatakaga ari n'ibisambo bariruka, ariko kimwe cyahise cyurira inzu, icyo kiri inzu cyari gifite n'icyuma, hanyuma biba ngombwa ko umupolisi akirasa kuko kumanuka cyari cyanabyanze. Cyahise gita, umurambo wajyanwe ku bitaro bya Gisenyi. Yitwa Ishimwe Prince w'imyaka 18, yari yuriye inzu ya Twizerimana Juvenal. Ni ubuhe butumwa nka polisi y'igihugu mwaha abaturage? Icya mbere ni uko abantu bakwiriye gukura amaboko mu mufuka bagakora, bakareka kumva ko bagomba kurya iby'abandi ari uko bavuye kwiga. Ikindi cya kabiri ni ukubaha amategeko. Niba bakubwiye bati hagarara, hagarara. Niba bakubwiye bati manuka, manuka. Izo ni inzego z'umutekano kandi zizewe. Ntabwo ari ngombwa gukoresha rero imbaraga urwanya inzego z'umutekano.